ashimwe cyane. Tubahe ikaze muri uyu mwanya aho tugiye kubana n'umubyeyi wacu Apostle Yoshua Ndagijimana Masasu. N'umugisha kubana namwe, tubahe ikaze cyane. Amen. Ya, muri duhere ku kibazo cya mbere aho twifuza kuganira namwe ku bijyanye n'umunsi w'ejo. Mwaduhaye umurage nk'umubyeyi ndetse natwe nk'abana mu muryango. Twibaza ese niki twakora cyangwa se ni gute twakwitwara kugira ngo tugume muri uwo murage kandi tubemo neza. Ya, urakoze, ni ikibazo cyiza. Umurage ubundi uhabwa umwana, ntabwo awukorera. Umurage cya mbere kugira ngo wakire umurage ni uko uba witirwa kwa kanaka. Ni ukuvuga ngo ntabwo umurage ari uw'abaturanyi, umurage si uw'abagenzi, umurage si uw'inshuti, umurage ni uw'abana mu rugo. So icyo nashaka kuvuga ni uko kubana mu rugo batari abayoboke, batari abagaragu, batari abagenzi, nifuje ko ibyiza Imana yadushyizemo bibatembaho nk'umurage wabo bwite. Rero wambaje uti se bagira gute kugira ngo bawubike? Nta kindi, Bibiliya ivuga, ijambo iravuga ngo igihe cyose umuragwa akiri umwana ntawe atandukaniye n'imbata. Mu yandi magambo, uburyo bwiza kubika umurage ni ukutareka gukura, ni ugukura, kuko ubwana butuma utagendera mu murage wawe neza. Rero gukura mu mwuka ni icyo bisobanuye, gukura mu ijambo ry'Imana, gukura mu gusenga, gukura mu bumenyi bwa vision yo mu rugo, gukura mu bumenyi bw'Imana no kwishakana umwete. Ibyo rero bizatuma abahawe umurage, abashyiriweho ikiganza mu munsi wahise w'ejo, bakomeza bakura muri uwo murage ndetse bagatangira kuba nabo ababyeyi bazatanga nabo imirage ku babo. Bakoze. Hanyuma kuri uyu munsi mu materaniro watwigishije gutinya Imana, ariko noneho muri ubu buryo tudatinya ibidakwiriye gutinywa, ahubwo dutinya rutinywa gusa cyangwa se dutinya Imana gusa mu buryo tuyinezeza. Ni gute umuntu yabaho adatinya ibidakwiriye gutinywa ahubwo atinya Imana gusa kandi ayinezeza? Icya mbere ni uko abantu hari igihe ubwoba babigira nk'ibintu bilegitime, byemerewe, bigatuma banishimira ko batinye. Kandi mu by'ukuri ari cyo kuba ikintu cyangwa. Reka nkwereke urugero. Rimwe Imana yarambwiye ngo gutya neza neza, irambwira ngo ikintu cyose uzatinye uzaba ukinsumbishije. Mu yandi magambo, kuko iyo uhagarikiwe n'ingwe ntabwo utinya ingende. Uba uzi ko ingende niyagutera, ingwe irahari irayikora. Rero ikiguteye ubwoba uba uvuze ko kiruta uguhagaze inyuma. Rero icyo kintu cyo kumva ko Imana isumba byose, ishoboye byose kandi ikurinze, itagira iripfuye. Wa mugani bajya bavuga ngo yamuciye mu ripfuye. Iyi Imana ntigire iripfuye, iza kubaho maso. Rero uko ugenda usobanukirwa Imana yawe icyo ari cyo, ni kugenda utemerewe, udatinyuka gutinya ibindi byose. Kuko watinya kuvuga ngo harya ubukene, inzara, umwanzi, ibihe, iminsi, ubwo ngiye kubisumbisha Imana n'imbaraga zayo. Bigatuma rero iyo ugiye usobanukirwa rwose, ndashaka ko uyu munsi abantu bava mu bwoba bagatinya Imana. Kuko Imana niyo ikwiye gutinywa, niyo rwagitinywa, kandi pe abayitinya batinyuka ikindi icyo ari cyo cyose. Murakoze. Hanyuma rero, dore ko tuvuye mu minsi 14 yo kwiriza no gusenga, nk'umubyeyi waduha ubutumwa ki cyangwa se waha itorero n'umuryango muri rusange ubuhe butumwa nyuma y'uko tuvuye muri minsi 14, hari ingororano twakuyemo cyangwa se hari n'umurage twakuyemo, n'ubuhe butumwa mugenera itorero? Reka mbanze nibutse ko iminsi 14 isobanuye muri Evangelical Restoration Church, ukwezi kwa karindwi, kwa munani, kwa cyenda, cyangwa igihembwe cy'ukwezi kwa karindwi, kwa munani, kwa cyenda, ayo mezi ko ari atatu bayigenera umuryango. Rero ni special family. Ayo mezi kwa atatu rero niyo dufatamo iminsi 14 asa n'irangiza icyo gihembwe.
Rero muri iyo minsi 14 kumwihariko twiriza ubusa tugasenga tugashaka Imana tukayigira ariko purpose mu ntego yo kuvuga ngo Mana wakiza abandi, Mana wangiriza umuryango, Mana wanyubakira urugo, Mana wanyubakira umuryango. Rero niyo cyo cyo tugamije. Rero icyo navuga ni uko icya mbere wo kugaya wo kwirengagiza abanyu ab'Imana yaguhaye kuba mwasangira umuryango amaraso n'inyama nabo bakwiriye agakiza. Hari igihe dusanga bitworoheye kujya kwa rubanda no hanze tukirengagiza abatanzira kuba bacu batanatwubaha batadukomera mu mashyi wa mugani ngo nta muhanuzi wakirwa neza cyangwa ubake wubahwa mu babo. Ariko nanone nubwo tubaho yahanura kamere bisobanura rero ko iminsi 14 twitege ingororano y'uko Imana izahindura abo tuvukana, aho twashatse, abana bacu, kuko ni Imana yo kwizerwa, icyo yasezeranye gisohora. Rero nyaboneka komeza guheka abawe, komeza kuharanira no kurwanira abawe, komeza kwingingira Imana ku buzima bw'abawe, kuko nibamenya Imana ubwo nawe n'ubushake bw'Imana, kandi nayo ni ingororano ikomeye, bizakugwa neza, bizagufasha, kuko uzagira itorero aho uteranira, uzagira itorero mu rugo no mu bantu bo mu muryango wanyu. Imana izaganza ikaba ku ngoma kandi izabagira neza. Rero ngiye ubwo butuma nifuza guha buri wese torusange na buri wese mbibutsa ko Imana idutuma ubutumwa no mu bacu, igashaka ko tubabwira, batwumva batatwumva tubabwire, tubasengere, mbese tubagire ishyaka ry'agakiza kuko nabo bakeneye Imana. Murakoze. Restoration Church cyangwa Evangelical Restoration Church nk'itorero ryatangiye mu kwezi kwa 10. Rero mu buryo nyabwo umwaka wacu mujye umwaka w'itorero utangira mu kwezi kwa 10 ukarangira mu kwezi kwa 9. Ubundi busanzwe twajyaga dukora amateraniro gutyo, tugakora gahunda z'itorero zitangira mu kwa mbere tukajya mu kwezi kwa 12, ariko turashaka gufatisha nk'uko yerekwa rimeze kugira ngo tujye dutangira mu kwezi kwa 10 nk'uyu munsi ni tariki ya mbere. Ubu rero tuvuge ko tangira undi mwaka uzarangira tariki 30 z'ukwezi kwa 9 2018. Ariko rero uyu mwaka twita ko turangije twatangaje mu kwezi kwa mbere, intego yayo yari ukuvuga ngo gutunga umutima utinya Imana ndetse tukawutunga Imana ikagaragaza itandukaniro hagati y'abayitinya n'abatayitinya. Uyu munsi rero nyuma y'ibihembwe bitatu, igihembwe cya mbere cyaje intego ivuga ngo Imana yanga umutima uryarya cyangwa se gutinya Imana no kwanga ikibi urunuka. Igihembwe cya kabiri, ubwo iyo mvuga igihembwe cya mbere ubwo ni ukwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, hanyuma cya kabiri cyangwa ukwezi kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu, intego yavugaga ngo ingororano zo gutinya Imana, kuko hari ingororano koko ku batinya Imana. Igihembwe rero cya nyuma nk'uko bisanzwe buri mwaka wose, icyo gihembwe kibanda ku muryango, intego tukayishyira mu muryango. Rero intego y'uyu mwaka y'iki gihembwe cy'umuryango yavugaga ngo gutinya Imana cyangwa gutunga umutima utinya Imana nk'ibanga ryo kubaka urugo rwiza n'umuryango muhire ubahesha Imana. Rero turebye ibi bihembwe twabayemo, navuga ko Imana ari nyizerwa. Abantu bamwe na bamwe Imana yabashyize iruhande, abandi yarabasanze, abandi urabona barize amaklasi barakura bakura mu kumenya Imana no kwitinya, abandi ukabona imirimo y'umwijima yari yabihishemo igaragara kuko itakwihanganira ubuzima barimo bwo gutinya Imana, n'abandi bajya muri prison, n'abandi bajya mu bitaro, n'abandi bahunga itorero, n'abandi bumva ko bikakaye cyane, n'abandi ndetse wa mugani wa Bibiliya barataha kugira ngo badakomeza kuba mu buzima buvanze kandi Imana ari yera. Rero bakundwa b'Imana, iyi Mana irera kandi ni umuriro ukongera. Ni byiza rero ko tuyitinya yo kandi ikatugirira neza aho kuba mu buzima ndetse buzamura ifuhe ryayo n'uburakari bwayo. Ndashaka rero kubakangurira ko uyu mwaka dutangiye cyangwa se tuzatangira intego yayo yitwa ngo gutunga umutima uca bugufi ndetse
utanashayisha cyangwa se byagwara cyoroshye wirinde ibisindisha mu yandi magambo uyu mwaka ushize no gutunga umutima utenye imana uyu mwaka dutangiye no gutenya umutima uca bugufi kandi nanone hari ingorane nyinshi cyane bibireba ngo kwicisha bugufi bibanziriza kuzamurwa kandi wizamuye wa mugani baramugusha so rero turizera ko uyu mwaka mbere kukwezi kwa cyenda tugera umwaka utaha imana izakora ibikomeye pe uyu munsi kutwebwe n'ubunani turatangaza umwaka mushya wa mugani kuko iki gihembwe kiravanze turangiza uyu mwaka bityo karindwi dutangira umwaka wacu wa 17 rero twitonde dushakishe gutinya imana izatugira neza kandi pe abayitinye abayubashye ndetse mu minsi mike dufite iminsi 40 none itangira umwaka navuga gutyo kwitangira umwaka hazaba harimo ingingo zivuga ku mwaka ushize n'umwaka turimo uvuga ngo wa mugani uca bugufi agatinya isumba byose ingororano ye cyangwa se yabyo nuko agira ubugingo ukuri ku buryo ndetse akagira ubutunzi n'icyubahiro uko kumunsi urumva ko guca bugufi no gutinya imana bifite ingororano idasanzwe y'ubugingo kubaho ndetse no gutunga no kubaho kuko hari abariho bakaramba nk'ikiyoni ariko bakenye banagawe banasuzuguwe hari n'abagawe basuzuguwe hari n'abandi bubashwe cyangwa se batunze ariko ntibabeho bagakenyuka ntibabeho uko bikwiriye imana idufashe kuba abantu batinya imana batungana umutima ndetse uca bugufi ni nka facete cyangwa se ni ikintu kimwe gifite nakwita facete gifite impande zitandukanye kuko ari ugutinya imana n'indangagaciro yabihaye imana yabiyeguriye imana ari guca bugufi indangagaciro tuzakomeza muri imyaka 7 ya Septana tuziga ku ndangagaciro gusa zo kwiyegurira imana zaba baho bifuza kuba uko imana ishaka rero utinya imana ni kimwe guca bugufi ni ikindi gukunda ni ikindi kwishima ni ikindi za mbuto z'umwuka wera amahoro ni ikindi si byose indangagaciro imana ishaka kutugwiza muri twebwe kuko izo nizigaragaza wa mutima wari muri Yesu ari wo mutima wari utinya imana uca bugufi wumvira mbese n'izindangagaciro nyinshi zakomeza twigaho ni ibintu bikora ku kimwe byose ni mbuto z'umwuka wera ariko nanone wa mugani zitandukanye ariko zitanga ya kamere y'umutima w'Imana cyangwa umutima wari muri Yesu Kristo Imana twifuza Imana duhana umugisha Amen reka dushime Imana ko yatubonye umwanya n'umugisha ukomeye cyane kuri twe kubagira haraho mudukure naho mutugeze tushime Imana kuganya muri uyu mwanya rero twagira ngo tubahe akanya muze gukomeza mu zindi gahunda zindi zikurikiraho Imana w'umugisha cyane kandi ikomeze kwagwiriza ubwenge ndetse basukira umwuka kurusha namwe twabanye turashimiye cyane kubw'uyu mwanya Imana w'umugisha kandi dukomeze gutunga umutima utinya Imana harimo ingororano koko icyumweru cyiza.